bana b'Imana hari ibintu muri ubu buzima dukora kugira ngo dusoze gukiranuka kose nkavugiye iki cyaduhinduye abo turi bo uyu munsi ni umuhamagaro w'Imana umwuka wera w'Imana uri muri twebwe ni Kristo waduhamagaye niwe waduhinduye abo turi bo ntabwo mbwiriza ubutumwa bwiza gusa ndi n'umwanditsi nandika ibitabo bitandukanye bigiye kuyoboka Imana kandi tugerageza gutanga n'impuguro mu buryo butandukanye ku ijambo ry'Imana tugafasha abakozi b'Imana cyane abantu bakinjira mu muhamagaro uko umuhamagaro urakura rero ntago byoroshye kugira ngo abantu baba kuri channel ya Isaro TV na abantu bamaze gukura mu by'umwuka n'abantu bakeneye iby'Imana kandi bizima rero byari byasabaga kwitonda no kubanza kureba neza ese umuntu tuzanye ninde tugiye gufatanya afite we bumenye mu ijambo ry'Imana umurongo turimo arawuzi cyangwa arawumva maze kumukurikirana rero maze kumumenya naje gusanga umuyurongo ariho ibyo avuga ni ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo rero turashaka kugira ngo anondi tumwakire namwe mu mwakire ndamubazaniye kugira ngo mumumenye icyo twababwira cyo nuko inzara bafite tuyifitiye ibyo kurya kandi inyota bafite tuyifitiye amazi ubutumwa bwiza turabufite Kristo araduhaye yaba ubutumwa bwo kwirembo turavuga ubwinjiza abantu mu rugo ndetse n'ubutumwa bw'imbere mu rugo kubamaze kugera mu rugo cyane ko ibihe dusohoyemo ni ibihe abantu bashaka kwibanda ku butumwa bwo ku marembo ariko ntibagaragaze ubutumwa bw'imbere mu rugo abinjiye mu rugo babaho bate iteka ryose iyo umuntu yakira ubutumwa bwo hanze ntiyigishwe ubutumwa bw'imbere mu rugo akura nabi ariko ntibashaka kugaragaza ngo umaze kugera mu rugo aba mu rugo gute abana n'abana gute aba mu bwami gute aba mu ntama gute ubwo butumwa bwose rero turabufite yaba ubwinjiza abantu mu irembo ry'intama yaba n'ubafasha kuguma mu rugo nk'abana b'Imana bakamenya ubuzima bakamenya imibereho bagomba kubamo kugeza igihe Kristo azagarukira ubwo butumwa turabufite kandi tubijeje ko ntacyo muzatuburana Ndabasuje kandi mbifurije ibihe byiza mwese mudukurikiranye muri hirya no hino amahoro y'Imana abane namwe murasuzwa nanjye nsenga Imana irize tugarutse muri studio kugira ngo tuganire kandi mbashimira kubera ko mukomeje kuba natwe kuri umuyoboro wa Isaro TV ndetse mbashimira byimazeyo rero nizere ko muri amahoro natwe turi amahoro mu Rwanda hamaze iminsi hari ubushyuhe imvura ari amazi iminsi itagwa kuye munsi nabonye gututumba wende Imana nidufasha akavura karago hano muri studio rero nubundi ndi kumwe n'umutumirwa turi kumwe ariko n'umutumirwa muzajya mukurikirana kuri icano yacu mu tujye kujya tubana muri iyi minsi n'umugabo w'umuvuga butumwa bwiza bwa Yesu Kristo byaratugoye byaranatinze kwira tubona umuntu twafatanya kuri uyu muyoboro wa Isaro TV kugira ngo mugiye ntabonetse aboneke abaganirira amagambo y'Imana cyangwa asagire n'umutumirwa waba baganira rero ntago biba byoroshye kugira ngo abantu baba kuri icano ya Isaro TV na abantu bamaze kura mu by'umwuka n'abantu bakeneye iby'Imana kandi bizima rero byari byasabaga kwitonda no kubanza kureba neza ese umuntu tuzanye ninde tugiye gufatanya afite we bumenye mu ijambo ry'Imana ese umurongo turimo arawuzi cyangwa arawumva maze kumukurikirana rero maze kumumenya naje gusanga umuyurongo ariho ibyo avuga ni ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo rero turashaka kugira ngo anondi tumwakire namwe mu mwakire ndamubazaniye kugira ngo mumumenye noneho tujye tubana mujye mubana uwo muzajya mutubwira mutwandikire muri komanteri umutumirwa wacu cyangwa se umugabo tugiye kujya dukorana hano kuri studio muri studio ya Isaro TV mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo reka rero nimunyemerere ndi tumwakire rero nitumara kumwakira tuze dusenga Imana ndabasuhuje amoro y'Imana nabane namwe nejejwe n'Imana mu mutima wanjye kubana namwe ku Isaro TV nitwa Misago wa Rufredi ndi umugabo ndubatse mfite umudamu ndetse n'abana ndi umubwiriza butumwa bwiza bwa Kristo nicyo Kristo yampamagariye kandi ndumva ari nacyo nshyize mu imbaraga kuko ari umuhamagaro mbikora mbikunze nk'uwabihamagariwe nzi neza ntashidikanya ko Imana izaduhana umugisha ku Isaro TV Imana nibishimire
Imana itwishimire nawe ikwishimire mbere yuko dukomeza ikiganiro cyacu reka nundi misago dufashe adushyira imbere y'Imana kugira ngo tuganire twaje ntago tuje kugira ngo tuganire kugwi umurimo tugiye gukora n'uburyo tuzagukoramo kuko nimwe bagenerwa bikorwa bicano ya Isaro TV rero ntago umuntu yaza gutyo ngo mubone aje gutyo tutabanje kuganira mubashe kumenya background iyo cyangwa se ubuzima bwiwe reka rero usenge Imana kugira ngo dutangire Mana nziza imana y'amahoro imana yo kwizerwa so umwami wacu Yesu Kristo imana duhamagaye kugira ngo twamamaze ishimwe ryayo mwisi mu mahanga yose turagushimiye kandi turaguhimbaje utwemereye kuba kuri kamera za Isaro TV kugira ngo uduhane umugisha n'abatwumva bana natwe twe turi muri studio ubane n'abakunzi bacu bari hirya no hino badukurikiye muri kiganiro kugira ngo ntabari twebwe ahubwo Kristo baroshyirwa hejuru reka imbabazi zawe rero zisabe ku buzima bwacu kandi amahoro yakomeza ganze mu izina rya Kristo Yesu amen amen ya turakwakiriye rero muvandimwe hano kuri muri studio ya Isaro TV ndetse n'abakunzi bacu nabo barakwakiriye baguhaye ikaze uribuze kubona muri commentaire ndagira ngo rero tubwire abantu ko nundi tumaze iminsi tunyote no kugira ngo dukore umurimo w'Imana hano kuri channel ya Isaro TV ari abantu benshi bamaze gufata umurongo uvuga ati twebwe no hano dukurikiranira ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ndetse ari nabantu bamwe namwe bavuga ati tujya mu matete tukijya gusenga ni tujya mu materaniro bitewe nuko duteranira dusangana kuri ijambo ry'Imana rihari ari abantu bajya bamagara ati nyabuna rwose hashize iminsi udakora utagaragara kuri channel ya Isaro TV twa turi mu yindi mirimo cyane cyane uvuga ubutumwa ryiza rya Yesu Kristo twagiye hirya no hino cyangwa se turi no mu bindi ariko nabyo by'umurimo w'Imana rero twatekereje uburyo hano hatajya ahora hugaye ku buryo umuntu uzagera kuri channel ya Chester TV buri gihe azajya agira ikintu abonaho niyo mpamvu rero uyu mugabo aje hano ndagira ngo wenda byibura abantu bamumenyeho gatoya mu bijyanye n'umurimo w'ivuga butumwa w'iyoboka mana no murimo watangiye ryari umaze imigihe kingana iki ufitiye background muri uyu murimo w'Imana nubwo ari umuhamagara Imana y'umuntu ariko ari na background yindi umuntu ashaka kuba yagira urugero mu mashuri cyane ibindi byose bigiye bitandukanye murakoze cyane uyu murimo wivuga butumwa ndi kumaramo imyaka igera muri 17 kuva muri 2007 mu murimo nakoraga kandi Imana yagiye inteza intambwe muri uyu murimo kuko muri rivuga butumwa Imana ampereye mu bumenyi butandukanye kandi tugerageza no gushakashaka uburyo twamenye iby'Imana ishaka ariko kandi tugerageza no kwiga hari ijambo Kristo yavuze yabwiye Yohana mu kiganiro bagiranye bari kuri Yorodani umunsi Yohana yarari marabatiza Kristo yarahamusanze aramubwira ati nanjye mbatiza Yohana aza kumva ko bidakwiriye ndabatiza umukiranutsi ndabatiza umuntu uvuye mu ijuru arabura kuba ari njye wabatiza Yesu amubwira amagambo akomeye aramubwira ngo emere ubikore ngo dusoze gukiranuka kose bana b'Imana hari ibintu muri ubu buzima dukora kugira ngo dusoze gukiranuka kose nkavugiye iki nkavugiye ko nituvuga ko twize amashuri runaka mu bigendanye n'iyobokamana ntabwo ari yaba yaraduhinduye abo turi bo uyu munsi icyaduhinduye abo turi bo uyu munsi ni umuhamagaro w'Imana ni umwuka wera w'Imana uri muri twebwe ni Kristo waduhamagaye niwe waduhinduye abo turi bo ubundi bumenyi rero bwose dushakisha ni ugusohoza gukiranuka kose kugira ngo na wa wundi wagambirira kuhinyura cyangwa se guhinyura ubutumwa bwiza ashingiye ku muntu cyangwa se ku bumenyi bw'umuntu nawe afashwe n'ijambo ry'Imana kuko asanze ibyo yashakaga ku muntu abifite ntabwo mbwiriza ubutumwa bwiza gusa ndi n'umwanditsi nandika ibitabo bitandukanye bigiye kuyoboka Imana kuko tuzagenda tubana tuzarushaho kugenda tumenyana kandi tugerageza gutanga n'impuguro mu buryo butandukanye ku ijambo ry'Imana tugafasha abakozi b'Imana cyane abantu bakinjira mu muhamagaro kuko umuhamagaro urakura urakura na Paul yaravuze ngo nkiri mutoya umuntu injira mu muhamagaro ari mutoya ariko akagenda akura abantu bo bakinjira mu muhamagaro tuba dufite impuguro zitandukanye dushobora kuba zizabafasha gutuma bakomerera muri uyu murimo misago rero wa Rufredi mu magambo make ya nuwo nguwo ubigendanye n'iyobokamana
n'Imana nabishimire. Ya urakoze cyane uragira uti tugafasha nabantu binjiye muri uyu muhamagaro bakiri batuye bakeneye kurerwa no gukura ni ikintu gikomeye cyane inshingano nziza cyane ndetse si nabo bantu bagiye mu muhamagaro n'abatangiye inzira yo kwakira Yesu umwami n'umukiza cyari ikintu cyafashaga abantu cyakomezaga abantu umuntu akamenya ibitangira kamenya uburyo umuntu atangira inzira y'agakiza akamenya urugendo mu minsi yashize nigeze nigisha abantu inyigisho zitwa ngo escalier eshatu umuntu akwiriye gutera zimwereka ko ari kujya mu ijuru ya kabiri twasanze ari escalier umuntu ageraho agatangira gukorana n'Imana cyangwa se agatangira kwinjira mu muhamagaro mu muhamagaro rero nko byinshi bigiye bitandukanye tuzaganira uburyo urindwa ndetse n'uburyo abantu bawuhagararaho kugira ngo utababere inkomyi cyangwa ukababera ibibazo kuko umurimo w'Imana iyo ukoze nabi warahamagawe pana bamwe batahamagaye bihamagaye iyo wahamagawe ugomba kumenya amabwiriza kugenga muri uyu murimo ndetse no muri uyu muhamagaro uyu mugabo rero tujya guhuza ubuhamya narumiwe cyane tumaze guhura tumaze kuganira nawe yagiye akwitwa inkoni nyinshi azira kudakora umurimo w'Imana aho kora biguru ntege uko yishakiye rero Imana yamushyizanira mukandakanda nubwo umuntu abakirino mu ishuri ariko amushyizanira mukandakanda kugira ngo azabe uwariwe mu bijyanye n'umuhamagaro rero hari uburyo Imana ibanza kugushyira mu ishuri ryayo ikabanzika kwigisha kugira ngo uzabashe kuyobora abantu cyangwa se mu gufasha abantu mu ijambo ry'Imana nk'uko leta zisize ibigenzo umusirikare kugira ngo yambare uniform ndetse ajye ku rugamba arabanza akavanwa mu baturage akajyanwa hano kure cyane mu gutozwa ibya gisirikare agakurwamo ubusiviri bwose inkamba zose zikamushiramo ni byiza rero ni byinshi tuzagenda tuganira n'uyu mugabo kandi bizagenda byungura abatari bakeya rero nubundi nta kindi gitumye uyu mugabo tumuzana hano no kugira ngo dufatikanye aze kumfasha kuziba icyuho cyajyaga kigaragara muri uyu murimo wivuga butumwa muri uyu murimo wo kufasha abantu mu kubayobora muri Kristo ndetse no kubigisha kwizera kuko hari ugukizwa kukajyanwa no kajyana no kwizera kuko uhereye kuva kera Yesu yajyaga agirana ibibazo n'abantu kabwo atari ko mwebwe nzabihanganira kugeza ryari kuki mutizera ngo yemwe abantu b'iki gihe mufite kwizera guke ubwo rero hari ukwizera hari ukwinjira muri Yesu Kristo ariko ukamenya no kumwizera Yesu uhindura utanga ubugingo ukora imirimo n'ibitangaza uwo niwe tuzagerageza kurushaho kugenda tuganira kandi tubabwira uyu mugabo rero nyuma yuko tumaze kugenda tuganira amaze kumenya guhu yacu yamaze kumenya guhu y'abakunzi bacu kandi natwe twasanze ariwo murongo n'umuhamagara ahagazemo bizatuma rero bitugendekera neza cyane ya muvandimwe rero kuri channel ya Isaro TV dufiteho abantu bakurikirana ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo dufiteho ingeri zigiye zitandukanye hari abagitangira inzira y'agakiza hari abakinjiyemo nabi barakigishwe nabi ariko bagenda bumva ndetse tukagira n'abakozi b'Imana badukurikirana mu byiciro bigiye bitandukanye rero hari abantu benshi badukurikirana iyo mvuze benshi si benshi cyane ntago turagira abantu benshi cyane ariko yubonye abantu 2000 3 5 10 kuzamura bakurikirana buryo bari itorero rinini kandi rikwiriye gushakirwa uburyo iryo toro ryakomeza kugira ibihe byiza rero bakunda ijambo ry'Imana ry'umwimerere ntago bakunda ibintu bya rogyorogyo bakunda ijambo ry'Imana uzayibona muri commentary hari ukuntu nigeze nibeshya gato nzanaho ibindi bintu abantu bari bankubise ati oya ati uru ni urusengero rwacu urukinisha niho tubohokera niho tubonera ibihe byiza rero dufiteho abantu nyine bamaze gufata umurongo wavuga ati iyi channel uzanabona muri commentary hari nk'abantu tumaze imyaka 2 turi kumwe buri kiganiro cyose cyanyuze kuri Isaro TV barakireba kandi bagashyiraho commentary yego rero nabana beza bakunda ubutumwa bwiza bararyoherwa iyo bizihiwe iyo banezerewe barabigaragaza barabivuga muri commentary ubwo rero ntuzavunike cyane aho uzavunwe no gushaka iby'Imana bishyitse kugira ngo izi ntama z'Imana zikomeze kubona amafunguro ya roho cyangwa se y'umwuka kugira ngo tutazababazwa cyane ko abari muri uyu murimo bazagukora nabi bazabazwa aho bashinzwe kuyobora rero nge nifuza ko nta nakwiriye kuzabazwa iby'abandi nako nakwiriye kuzabazwa uburyo nayoboye abantu nabi oya ngomba kwigisha abantu ijambo ry'Imana ribabohora rizabageza mu bugingo rero tuguhaye ikaze n'abavandimwe baguhaye ikaze
ubundi uko mutubona hano tuzajya turabanza twikorane muri ibi bihe tugende kugira ngo mumenyere mumwumve kandi ndabiza azabaryohera murabyumva nange sinazana umuntu utaturyohera niyo mpamvu byanwaye igihe kirekire ndizera ko nawe muzamukunda kandi rwose kandi umwuka w'Imana azamubeho kugira ngo akundwe nicyo wabwira abakunzi bacu badukurikiranye uyu mwanya bariho bakureba yego icyo twababwira cyo nuko inzara bafite tuyifitiye ibyo kurya kandi inyota bafite tuyifitiye amazi kuko ubutumwa bwiza turabufite Kristo arabuduhaye yaba ubutumwa bwo kwirembo turavuga ubwinjiza abantu mu rugo ndetse n'ubutumwa bw'imbere mu rugo kubamaze kugera mu rugo cyane ko ibihe dusohoyemo ni ibihe abantu bashaka kwibanda ku butumwa bwo ku marembo ariko ntibagaragaze ubutumwa bw'imbere mu rugo abinjiye mu rugo babaho bate iteka ryose iyo umuntu yakira ubutumwa bwo hanze ntiyigishwe ubutumwa bw'imbere mu rugo akura nabi kuko ubutumwa bwo hanze y'urugo ni ubutumwa bukwereka ko ugomba kuza ukuri ngwino ukuri intege nkeya zawe Kristo akwakire ariko ubutumwa bw'imbere mu rugo n'ubutumwa buvuga ngo imibereho y'abari mu rugo imibereho y'abari muri Kristo Yesu ibi bihe rero dusohoye mu nshuti zacu muzasanga abantu benshi ntibashaka kwigisha ikitwa imibereho barashaka kwigisha ubutumwa bwo ku marembo muze mwinjire n'ubuntu nimuze mwinjire ariko ntibashaka kugaragaza ngo umaze kugera mu rugo aba mu rugo gute abana n'abana gute aba mu bwami gute aba mu ntama gute ubwo butumwa bwose rero turabufite yaba ubwinjiza abantu mu irembo ry'intama yaba n'ubafasha kuguma mu rugo nk'abana b'Imana bakamenya ubuzima bakamenya imibereho bagomba kubamo kugeza igihe Kristo azagarukira ubwo butumwa turabufite kandi tubijeje ko ntacyo muzatuburana Yesu abaho umugisha ya ubutumwa rero burahari uyu mugabo ari igisha nange nkaryoherwa Imana imuhe umugisha kandi ndizera ko kuri icano ya Isaro TV azabonera umugisha w'Imana ndabiza zahungukira byinshi natwe tuzamwungukira ibindi namwe muzamwungukiraho byinshi ubwo rero nubundi murabizi ko mugira uruhare kuri icano ya Isaro TV mutwandikira muri commentaire ibitekerezo byanyu turabishima kandi turabyemera turashaka kuzana imbaraga muri rivuga butumwa muri iyobokamana cyane ko twasanze kuri za YouTube channel ahenshi mvuze ngo 90% usanga nta butumwa bwiza bwa Yesu Kristo buhari cyangwa se bubushinga usanga ari ibintu bya moralite ni ibintu bibihinda ni ibintu biguruka ugasanga nta butumwa buhari buhagurutse umuntu ngo abe yakwihana afata umwanzuro rero muzajya mutwandikira mutugira inama uko twabigenza ariko umwuka wera w'Imana niwe tuha umwanya mu mitima yacu kandi namwe ntekereza ko ariwe muha umwanya kugira ngo twese turusheho kunguka ndetse dushobore no kugira ibihe byiza rero nifuza ko hari igihe abantu bazaza kuri iyi cano abakunzi bacu mudukurikirana hari rwose ndashaka ngo bive muri commentaires zisanzwe mujye muza muduha ubuhamya hano mutubwira ati nyamara Isaro TV yadufashije kuva hanga tugera hanga Isaro TV yadufashije gukomera Isaro TV yatwigishije gusenga Isaro TV twayigiye ibintu byinshi dukomerera mu ijambo ry'Imana kandi nange ndanezerwe kandi nshimye Imana ko ari abantu benshi batwandikira bavuga ati mwatugire neza twamenye ibyaduhigaga tumenye uburyo abadayimoni baduteraga mu nzozi tumenye ibintu byose byatubagaho uburyo bw'inyatsi uko kudashaka kutabyara ibyo bintu byose abantu bagiye bamenya uburyo batangwa ibitambo umwuka wera dushoboje kandi twabo ni ibintu twaga dufite ikimenyetso kuko mu byo dukora kuri cano Isaro TV uretse kuba tuvuga ubutumwa bwiza ni impano Imana yashyize muri jyewe yo gusengera abarwayi kandi bakabahuka ari benshi haba bari hanze y'igihugu abo dusengera kuri telefone bagiye bakira bagiye bakurikirana ibiganiro n'amasengesho ariho bagakira n'abo dusengera mu materaniro bagakira urumva ni umuyoboro mwiza cyane kandi aho hose twagiye turushaho kumenya byinshi kuko twasengeraga umuntu urwaye imyuka mibi hari igihe abadayimoni bajyaga kumuvamo bamutezaga indwara akavuga ati twebwe twakoraga gutya na gutya turoga gutya na gutya twica abantu mu buryo ubu n'ubu byose rero twagiye tubibaha icyo umwuka tubwira nawe icyo akubwira tubihererekanye kugira ngo bidufashe kwagura ubwami bw'Imana mu mitima yacu ndetse no hirya no hino ku isi reka rero tubasezereho ariko tutagiye kure n'ubundi turacyari hano karako kugira ngo twakire mwene data n'ubundi tugiye gukomerezaho tubashyireho nyine ibiganiro ni no stop tubijeje kubemereye ko uyu mugabo mu byo twaganiriye azajya bagezaho ibiganiro bibiri ku munsi
rwose ku munsi yaba ari we cyangwa n'undi mutumirwa yaba yazanye cyangwa nanjye gusa muri iyi minsi turagiye dukorana kugira ngo tubanze twongere tubeze tube ekipe imwe noneho nyuma tuzagira igihe tujye dutumira abantu baze tuganire batuganirize cyangwa se tunabasanga iyo bari rwose kandi Imana izabidushobozemo kugira ngo icano abantu benshi bazabuke kandi bazabone ubugingo buhoraho n'icyo twifuza abari barabuze amahoro bayabone mu materaniro ejo wundi hari umudamu wadusezeye wagiye hanze aravuga ati sinagiraga amahoro nagiraga amafaranga nkajya mu mabuwate nkajya mu mahoteli nari mfite imodoka nziza ngatembera ariko ibyo bintu byose nubwo byambagaho gutyo sinigeze ngira amahoro n'umunsi numwe nari ndwaye nari vuje byaranze atari ko ngeze aho nagize amahoro mwabonye uryo yishima mu mashimwe mwabonye kuri icano ya Isaro TV rero nibyo byiza kandi niyo target yacu y'ubutumwa bwiza ariko namwe murushaho kudusengera kugira ngo Imana twambike imbaraga zirenze zo dufite idushoboze kuko turacyambaye umubiri bibiri yavuze ngo ngo wambaye imyambaro y'urugamba ntirate nk'utabarutse kuko wabakirasana mukomeze kudusengera kugira ngo tubashe guca muri iyo myambo mwanzi satana agenda afora arasa kugira ngo tuzarebe ko twabasha kuzasoza urugendo amahoro reka rero dusenge Imana dushime Imana kubwa mwene data kandi tumwakira hano kuri channel yacu ya Isaro TV nubwa mbere hageze ariko agiye kwamara igihe kitari gitoya kizwi n'Imana nawe ntakizi nange sinkizi kizwi n'Imana gusa Imana imuduhereye umugisha ari umugisha ubwo azamara igihe umwami Imana azabishaka dusenge gusa kuri kamera twa turi kumwe na confiance Imana mu mugisha kubanga bw'ibyuma dusenge Imana mu izina rya Yesu Kristo ndagushimye ndagwimbaje Imana kugira neza kwawe ndagushimye kubwi neza n'urukundo rwawe uracyaturindiye muri iyi si turindiye muri iki gihugu cy'u Rwanda abandi barindiye Burundi abandi barindiye muri Kongo nubwo ari intambara abandi barindiye hirya no hino wabanye natwe agiye uturinda kuba tugihumeka no kugira ngo dukomeze kwitekereza no kumenya icyo dushakaho uburyo dukwiriye gutunganya imitima yacu tugakiranukira Imana n'abantu Imana rero twakire mwene data kuri muri iyi studio kugira ngo umwami tubashe gukorana uyu murimo waduhamagariye gukora kandi dore koko abakozi barakenewe kuko ibisarurwa ni byinshi ariko abasaruzi ni bake nyemerera rero tumugirire umugisha bazamukurikirana kuri icano bazamugirire umugisha natwe tuzamugirire umugisha n'abazatugirire hundi uzamugirire neza mu izina rya Yesu Kristo uzamwuzuza umwuka wawe wera uzamwe ibyo kuvuga bikwiriye abantu bawe mu izina rya Yesu uzamukuze mu buryo bw'umwuka birushije uko ameze mu izina rya Yesu Kristo kandi akigera kuri imikoro agiye kuvuga uyu mwibiye byiza aryoherwe bibanze imunezeze bimwubake kuko umuvuga butumwa umubwiriza butumwa bwiza kugira ngo ibyo abwiriza biryohera abantu nuko nayo babimuryoheye iyo byamuryoheye rero bisohoka muri bimeze neza bikaza bigera ku mitima y'abantu abantu nabo bagahembuka urakoze rero kuzabana natwe turaheza imyuka mibi turwanya itunaniza imyuka mibi irwanya ubutumwa bwiza ndayitwitse ndayisenya mu izina rya Yesu Kristo urakoze mana icyubahiro n'ikibi cyawe none n'iteka ryose mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen amen